ubu babasha kujya kuri gitari, babasha no kujya kuri piano, akabasha gukora melodi, akabasha kugira indirimbo zimwe na zimwe acuranga. Ntabwo aba ari ibintu by'amagambo umuntu aba ari kubabwira. Simegera hino sha, kamba prezante umunyeshuri mwiza nashimye wagize initiative yo kwiga gitari none mu mezi abiri gusa, ashobora kugusobanura gitari ari igiki, ashobora kugira indirimbo atangira gukina zitandukanye kandi akabikora neza cyane, kandi aracyari umunyeshuri aracyicaye ku ntebe y'ishuri, ariko uyu nguyu we yiga turi kumwe kandi yiga kabiri mu cyumweru. Ureba ukuntu nawe atangiye kuba proud yo gukina gitari. Rero ikintu wabwira cyo kimwe, kwiga umuziki birashoboka. Birashoboka, ha. Nta muntu witinyaga nkanje pe. Nari nanyuzwe mu mutima wanjye bitindiri. Ndabasuhuje cyane nshuti mudahima kudukurikira muri gahunda zitandukanye, cyane cyane gahunda zijyanye n'umuziki no kwiga gucuranga, piano cyangwa se gitari acoustique. Nkuko muri kugenda mubibona muri iyi video yacu nitwa BKM cyangwa se BKM Yesu, nabyo ntacyo bitwaye. Nari mbazaniye inkuru nziza, ndetse inkuru nziza navuga ngo cyane. Hari abantu benshi cyane bagiye bagira ibyifuzo byo kumenya kwiga gucuranga gitari, kumenya kwiga gucuranga piano, kandi kavuga ngo ariko se nakwiga umuziki ntari kumwe na mwarimu. Yes, you can. Yego, birashoboka ko ushobora kwiga gucuranga en présence de maître cyangwa mwarimu adahari atari hafi yawe guticaranye, ushobora kwiga muzika bigakunda, ushobora kwiga piano, ushobora kwiga gitari, ushobora kuba uri Burayi, ushobora kuba uri muri Amerika, ushobora kuba uri mu gihugu icyo ari cyo cyose, mu bihugu bya Afurika bitandukanye, mu ntara. Ubu hari uburyo rwose ibintu byoroshye, twabakoreye software ibafasha kwiga gucuranga mutiriwe muva aho mutuye. Ariko kuba ari mu mujyi wa Kigali nawe ushobora kuza kwiga gucuranga, ukavuga ngo ndashaka gucuranga turi kumwe na teacher, biragushobokera cyane. Ushobora kuza i Remera aho dukorera, ushobora kumpamagara kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe ukabasha kwiga. Mbonje kubabwira umwihariko wanjye ni ukwigisha umuziki, ariko nje no kubaha itangazo rireba abantu bose. Mbere dutangira kwiga gucuranga, twatangire kuri channel yitwa Nyigisha TV. Igihe cyaje kugera Nyigisha TV turayitanga, yes, reka tubivuge mu mazina yabyo, turayitanga. Ubu ni channel isigaye yitwa Beura, ni channel isigaye yitwa Beura washyingiwe, ikoreshwa na mwene data Pamphile yakomerejeho umurimo w'Imana. Rero icyo gihe abantu bakurikiraga inyigisho kuri Nyigisha TV, inyigisho z'umuziki, bameze nk'aho babuze amasomo, ariko twaje nyuma mu mezi atanu tuyimurira kuri channel yitwa BKM wa Yesu. BKM wa Yesu ni channel isanzwe icaho na indirimbo, umuziki, amasesheni yo kuramya no guhimbaza Imana n'ibindi bitandukanye bifitanye isano n'umuziki wa gospel cyangwa umuziki uramya na himbaza Imana. Iyo ni channel ya kabiri, abari bari kuri Nyigisha TV icyo gihe niho mwimukiye muza gukurikira amasomo ngaho. Ariko kubera kuvanga content, kuvanga amasomo y'umuziki n'amasomo, tukabivanga n'ama praise and worship sessions n'ibyigisho byagiye bibavaga bigacanga abantu mu kubyiga. Kuri iyi nshuro rero twigiriye inama ariko iturutse ku cyifuzo twasabwe namwe benshi, muvuga ngo wazatuvanguriye amasomo n'indirimbo, ugakora uburyo ki wajya uduha amasomo kwayo kuri YouTube. Nabumviye nje hano rero kubaha iryo tangazo k'ubu twafashe amasomo ya piano na gitari tuyashyira kuri channel yayo by'umwihariko. Iyo channel yitwa Piano and Guitar Lessons. Urajya kuri YouTube wandikamo ngo Piano and Guitar Lessons. Ubu tuvugana ni channel igitangira, ni channel ntoya ifite subscribers 40. Ndashima Imana ku bw'abantu tugiye gutangirana n'urugendo kuri iyi channel nshyashya, bagakora na subscribe cyangwa sabone kugira ngo batazajya bacikanwa n'amasomo yo kwigisha gucuranga. Piano and Guitar Lessons niko iyo channel yitwa.
kuri bikemwa Yesu azajya acaho ano masession yo kuramya no guhimbaza Imana dukora n'izindi ndirimbo zitandukanye n'indirimbo zanje n'abategure mu mutwe kuri uyu wa gatanu nijoro ndasohora indirimbo ivuga ngo nyobora ugeze iyo ngana nyobora ugeze iyo ngana kuko niyo sinashika nyobora ugeze iyo ngana kuko niyo sinashika. Iyo ndirimbo irajya hanze ni indirimbo ya BKM iraza guca kuri channel ya BKM wa Yesu niza gutambuka. Rero abantu bakurikiye amasomo kuri Nyigisha TV, abantu bakurikiye amasomo yo gucuranga kuri BKM wa Yesu, mugiye kujya muyakurikira kuri Piano and Guitar Lessons. Ni ukuvuga ngo reba munsi iyo video muri comment urabona napininzaho iyo channel. Winjirire ku iyo linki ugende ukore subscribe ukande no kunzogera kugira ngo amasomo tuzajya dushyiraho atazajya agucika. Buri uko tuzajya dushyiraho amasomo ujye uhita ubona notification kuri phone yawe ikubwira ngo Teacher BKM ya uploadings. Aha, icyo ni kimwe rero. Tuzajya twiga piano, twige na gitari nk'uko mubibona. Gitari na piano niyo masomo azajya aca kuri iyo channel nshyashya. Kandi tuzajya dushyiraho amasomo mu buryo butandukanye. Kwa gatatu ni mugoroba. Kwa gatatu ni mugoroba tuzajya twaprodinga isomo rya piano rimwe mu cyumweru. Iryo somo uzajya uryiga icyumweru cyose iminsi irindwi. Noneho kwa gatanu ni mugoroba tuzajya twaprodinga isomo rya gitari. Abantu bifuza gucuranga gitari. Mbo, hari abantu bagira ibyifuzo bitandukanye bagiye bambwira ngo kwigira kuri YouTube biratugora, biraturushya. Chaka uburyo ki wajya twigisha in box. Mfite program yiswe VIP program. Abashaka kwiga in box hari igihe umuntu avuga ati ngiye ndashaka kumpa umunsi urenze umwe mu cyumweru nyito nkuri cyane nkateca ku ruhande njyenyine. Ibyo ndabikora cyane rwose, ugafata piano yawe wicaye mu rugo nkakwigisha in box. Iyo ni program yishyurwa. Nawe ukeneye iyo service wahamagara kuri iyo nimero na kuri screen yawe. Ushobora kuba ufite abana wibera Belgique, wibera Canada, wibera France, wibera Amerika, wibera Australia, wibera Zambia, wibera South Africa, igihugu waba urimo cyose. Ufite abana bakunda umuziki, ukavuga ngo ndashaka ko BKM yigisha abana banjye gucuranga kandi tutari kumwe. Wampamagara kuri iyo nimero rwose ubona kuri screen yawe, nkaza nkagufasha online arinye. Tutiriwe duhura abana, abantu bakuru, range waba urimo iyo ari yo yose. Umwihariko wanjye rero mu kwigisha muzike, njye nigisha muzike nubwo ari profesiyo ariko kandi nigisha muzike nk'umuhamagaro. Mfasha abantu bifuza kujya gukorera Imana mu buryo bwo gucuranga. Dufite korali ifite ikibazo yabuze umucuranzi, dufite worship team yabuze umucuranzi, ku rusengero aho dusengera babuze umucuranzi. Bene abo bantu nibo mba nshaka gufasha. Donc umuntu yaje kwiga muzike ambwira ngo agiye gukorera Imana, mwigisha neza kandi vuba nihuse, kuko ibi bintu nabihawe nk'umurage, nabihawe nk'igikoresho kigomba gukora umurimo w'Imana. Niteguye gufasha umuntu ari we wese uzavuga ngo njyewe ndi kwihuta, ndashaka kunyigisha igihe gitoya nkajya gufasha abandi nanjye umurimo w'Imana ukareka kujya igitutsi cyo kutagira umuziki mu rusengero. Niteguye kugufasha, dore ko wenda sinyavuze mu izina ariko nigisha amezi make cyane, uburi umucuranzi. Rero abafite icyo kibazo, abantu bari Burayi rero, bari muri Amerika, bari hirya no hino ku isi, hari indi gahunda, hari indi serivisi mbafitiye. Ushobora kugura instrument, ushobora kuba mudafite umucuranzi mu rusengero cyangwa mwarampaye umucuranzi wanyu ari kwiga, mukavuga ngo turashaka kuducurira imiziki y'indirimbo zo mu gitabo, amakorasi, indirimbo zamenyekanye, ukatwohereza imiziki yazo tukajya tuzishyiramo mu rusengero tukaziririmbiraho. Iyo miziki rero njyewe ncuruza amabit. Niba uri umucuranzi rero ukaba wibaza ngo nabona amabit gute, African beat, beat z'Ikinyarwanda, amaritima atandukanye, uri umucuranzi igihugu cyose waba urimo ukanyandikira kuri email cyangwa kuri iyo nimero, nshobora kuguha imiziki ikagusanga mu icyo gihugu cyawe mu minota 15 imiziki ibikugezeho, amabite, amaritimu. Kwa ngo ndashaka kumpa ingoma za sebeni, ndashaka kumpa ingoma z'ibisirimba, ingoma z'amarege, ingoma z'amazuke, ingoma z'amazuru. Ibyo byose ni serivisi ducuruza cyangwa tugurisha.
muri urusengero mukavuga ngo nta mucuranzi dufite ariko wadufasha ku kimwe tukaje tubona uburyo dususuruka cyane mbakorera amabite instrument zicuze z'amakorasi n'indirimbo zo mu gitabo nkaziboherereza mu gihe mugitegereje ko mubona umucuranzi mukaba muzifashisha ku kimwe rumuramya kandi muhibaza Imana izo zose ni serivisi wasanga kwa BKM wa Yesu murakoze cyane rero ndabashimiye gahunda nuko iteye amasomo agiye kujya cha kuri iyi channel cyacu dufunguye ariko nabashaka kwiga muri VIP program mwemerewe kunyandikira inbox mukaza mukangizaho icyifuzo n'igitekerezo cyanyu nkabigisha abashaka kugura instrumentale cyangwa ushaka kubura mu YouTube ukora ibiganiro ukava ngo ndashaka ama background music atari copyright wadunshurira nkayacisha mu biganiro cyangwa ama documentaire ibyo byose nabyo twiteguye kubiha sinjye ngenyine dufite nabo dufatikanije bandi batari kuri kamera barimo abandi bari mu muziki batandukanye abantu baherereye muri Kigali na hafi ya Kigali mbahaye kari biremera nugere remera kuri controle technique uzamamagara ushobora kufita abana dore turi mu gihe Cambridge abanyeshuri bafunze ushobora kwanga ndashaka ko umwana wanjye muri vacances aticara aze yige piano aze yige guitar nzanira umwana wawe aze yige gucuranga uraburi kumuha uburere bwiza cyane njewe ndigisha kandi mu mezi make y'umuntu ashobora gutangira gucuranga no mu mezi abiri ushobora gutangira gucuranga urugero mfite abanyeshuri babiri hano nza kubapresenta maze kwigisha muri ayo mezi abiri gusa ubu babasha kujya kuri gitari babasha no kujya kuri piano akabasha gukora melodi akabasha kugira indirimbo zimwe na zimwe acuranga ntabwo bari ibintu by'amagambo umuntu abari kubabwira simegera hino sha kamba presenta umunyeshuri mwiza nashimye wagize initiative yo kwiga gitari none mu mezi abiri gusa ashobora kugusobanura gitari ari igiki ashobora kugira indirimbo atangira gukina zitandukanye kandi akabikora neza cyane kandi aracyari umunyeshuri aracyicaye ku ntebe y'ishuri ariko uyu nguyu we yiga turi kumwe kandi yiga kabiri mu cyumweru ureba ukuntu nawe atangiye kuba proud yo gukina gitari bizajya bigenda neza cyane watangira wibwira abadukurikiye yes guys ndabasubuje cyane nitwa Mugisha Simeo ndumwe abanyeshuri ba BKM abafite inzozi nanjye zo kuzaba umucuranzi kuko n'ubusanzwe nsanzwe ndi n'umuramyi rero ikintu nabwira cyo kimwe kwiga umuziki birashoboka ha nta muntu witinyaga nkanje pe naritinyaga numva rwose wapivuga ati byarangiye ubonara nakuze imyaka kwiga umuziki yararenze ariko mu mezi make cyane maze niga ubu inzozi zanjye maze kubona yuko bishoboka cyane urakoze mbogira kan gira kan ucuranga maze nkubaze umaze iki kinani kiwiga maze amezi abiri yonyine sawa gira kan rwo dukorera twumve kuko kuri kwiga umuziki na nyuswe mu mutima wanje bitindiri bibi umbi narindi jambo nshaka kuvuga usibye bigushima wow Justin Tuma so he can play that guitar aha none se ubu none ufite ibyiringiro ko gucuranga bizaza rwose ni bwira abantu rero baba bamama baba bakobwa baba basore baba abana bashaka kwiga umuziki birashoboka muze twiga umuziki ni ibintu bishoboka cyane kabisa yego cyane rwose yego nanjye bumaze kubona yuko mu mezi atandatu inzozi zanjye ndaba ndi kuzisingira yego urakoze cyane uwo ni Mugisha Simeon umunyeshuri umaze amezi abiri yiga gitari acoustique ubu ngubu arabasha kujya kuri gitari akagira indirimbo acuranga kandi akaba ari gukora amanota neza cyane bigashoboka ngiye gushyiraho n'undi munyeshuri wize piano n'ubundi muri ayo mezi bafatikanye noneho baririmbe banaducurangira nk'iminota itatu maze mwumve ko bya bintu bidashoboka wahamagara kuri 0782 96 66 69 maze ukaza kwiga gucuranga reka bari bo rero baza kudusoreza bagenda bacuranga nyine tufashwa murebe n'umupianiste mwumve ukuntu nabacuranga Justin 2 months rero nge niteguye gufasha abantu bose bafite urijance yo kumenya gucuranga kuko twigisha twebwe pratique nyinshi gusumba theory
kuko abantu benshi twasanze bafite ikibazo cyo gushaka kumenya gucuranga tout simplement kugira ngo bajye gufasha insengero zabo zitandukanye. Niwo mwariko dufite n'amakora arakeneye bande mushaka kubigisha ingoma base igisoro ibiki instrument yose washaka kwiga hano unyuza hano biragukundira. Abafite amabande atakomeye y'umuziki bashaka ko tubahugura birashoboka, abashaka abatoza b'amajwi byose birashoboka. Niyunyura kuri BKM Yesu uzabasha kubibona. Murakoze cyane, mujye mudukurikira kuri iyi televiziyo nshya, ibintu byose bizagenda neza. Thank you. Reka dushyireho rero n'umupianiste na gitariste bafatikaje baducurangire, mwumve ko bya bintu burya bishoboka. Ciao ciao, murakoze cyane. Yes, nkuko nabibabwiraga ko ngiye kubereka abanyeshuri babiri bari kwiga umuziki bamaze amezi abiri gusa, mushobora nyine kubyumva, bagiye kuducurangira banaririmba. Ariko uri kuri piano witwa nde? Nitwa Munyengabe Jean Claude. Munyengabe Jean Claude. Aha, uramfasha rero. Piano wasanze bishoboka ko umuntu yayimenya? Piano birashoboka kubera ko we mugenzi wanjye we amaza amezi abiri, yeah. Ariko njyewe abiri ntaruzura, araburaho iminsi ibiri. Yego. Nubwo araburaho iminsi ibiri. Iminsi ibiri ngabiri yuzure. Ubwa uriya ni garaho frere wawe mu muziki. Ewe ni mukuru wawe. Akurusha iminsi ibiri. Iminsi ibiri yose. Usa muri impanga. Thank you so much my brother. Utarakora ibintu byose. Ndagira ngo banze ubwire abantu iyo clavier ya piano ukuntu iteye. Yego. Iyi clavier ya piano rero abanze iri note. Habanza do. Ibyo bitubyerekana. Do ni iyi ngiyi. Kugira ngo tubijyanire rimwe, yego. Reka mbereke. Nay'umukara. Nay'umukara. Nta kibazo. Ni ama dièse. Yego. Aya manota asanzwe na utinote. Z'umweru. Izi zikaba black arizo z'ama sharp notes. Cyangwa dièse. Yego. Iyi rero ni do. Iyi kaba do dièse. Très bien. Uretse gucuranga gitari. Iyi ni do, ikaba do dièse, ikaba re, ikaba re dièse, yego. Ikaba mi, mi nta dièse igira. Très bien. Ikaba fa, ikaba fa dièse, ikaba sol, ikaba sol dièse, ikaba la, ikaba la dièse, ikaba si, si nta dièse nayo. Ubwo si na mi nta dièse bagira. Nta dièse zigira. Ubwo nyine abantu bari dukurikiye babiprofitiyemo babamenye nako kantu. Bahise babimenye. Twagiye muducurangira indirimbo mushobora mu gihe kingana n'amezi abiri gusa. Ni akahe karimbo mwashobora gucuranga kugira ngo mwereke abantu ko bya bintu bishoboka burya. Fata so. Aba ariyo ducurangiramo iyi ndirimbo abantu benshi barayizi, ni indirimbo yo mu gitabo wenda turarimba akantu gato. Tubaye karibu mwese mushaka kwiga gucuranga.